gushimira ko wemeye kumvurisha ubuzima nkaba niciye bugufi imbere ya ntinginga ngo ntabe ndivuga amagambo yo kuvuga kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro ufungure imitima yacu kugira ngo twumve ijambo ry'uyu munsi icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo dusenze. Amen. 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 Iyi muhaguruke aho dusoma ijambo ry'Imana. Turasoma mu gitabo Samweli wa mbere, Samweli wa mbere igice cya 12:24. Samuel chapitre 12 verset 24. Samuel 12. Samuel 12. Nanjye nk'uko pasiteri abivuze bambwiye kwigisha ngo mavuga ntimara nyereka ijambo mbwira ntuvize ngo uti chapitre ni verset nini iryo jwi sinaryo ndavuga ni mu nzozi Imana iraceceka ariko Imana ifite uburyo bwinshi vuba ariko mu mutima wanjye nguma numva ijwi rivuga ngo igitinyiro cy'Imana. Rero ubwo n'iryo jambo ry'uyu munsi ni igitinyiro cy'Imana. Reka dusome 1 Samuel 12:24 aravuga ngo mujye mwubaha Uwiteka gusa umukore mu by'ukuri n'imitima yanyu yose murebe ibyo yabakoreye uburyo bikomeye. Amen. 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 Ibyo ngibyo ubwo turagenda dusoma n'izindi nyuma ariko ijambo ry'uyu munsi ni Amen. ya ijambo ry'uyu munsi tikikaba kugira igitinyiro cy'Imana. Tugira igitinyiro cy'Imana mu mitima yacu mu byo dukora byose. Hano Samweli yari ari kuganiriza ubwoko bw'Imana n'igihe ubwoko bw'Imana bwari bwaramusabye umwana ariko igihe kiragera Samweli ashaka kubabwira icyo gihe Samweli yari agiye kwitahira aza kubabwira ati uko byagenze kose nagaragara hagati yanyu muri mwe hari uwo nagiriye nabi. Yabaye fideli imbere y'Imana kugeza apfuye. Samweli nawe ni umukozi w'Imana nkunda kurebaho cyane muri Bible uburyo yitwaye imbere y'Imana. Imana kandi icyo gihe kenshi ikavuga iti ibyo Samweli byose yavugaga ngo nta gihe Imana yemeraga ko ijambo rya Samweli rigwa hasi kubera ukuntu yayubashye kubera ukuntu yayigeze imbere. Rero hano turi gusoma Samweli ari kuganiriza ubwoko bw'Imana bw'Abayisiraheli kuko Imana yari umwami wayo ariko bageza bigiye bisabira umwami. Icyo gihe Samweli agiye kugenda nibwo ababwiraga ati ushobora gusaba ati se si igihe kigeze cyo gusarura ingano? Bati cyari igihe cy'isarura. Ariko Samweli yibuka ibyo basabye ko basimbuje Imana umwana w'umuntu bagashaka umwana. Arababwira ati ushobora gusaba Imana ikamanura inkuba ndetse ikamanura n'imvura nyinshi. Icyo gihe bimanuka mvuga ngo imyaka yari gusa ngo kugira ngo ibyaha byanyu bigaragare ko ari byinshi imbere y'Imana. Ariko bagira ubwoba bwa Samweli bati tubabarire. Nibwo Samweli abahumurije imitima abahumuriza imitima ati ntacyo muba. Ariko ntibaje kubabwira ijambo ati uko bimeze kose niba ntacyo mubaye mujye mwubaha Uwiteka gusa. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntihagire na kimwe muzongera cyangwa muzavana mu ijambo ry'Imana. Hari igihe dusoma ijambo ry'Imana tukihuta tukumva bimwe ariko hari akajambo gato gashobora guhindura ibintu byose. Aka kajambo gusa mugasurire ni ukuvuga ngo aka kajambo gusa gahindura byose. Mujye mwubaha Uwiteka gusa mu rugendo rwanyu mumukorere mu by'ukuri. Hari ugukorera Imana no kumukora mu by'ukuri. Hari ukubaha Imana no kubaha abantu ariko hari no kubaha Imana gusa. Ni ibintu bitandukanye. N'imitima yanyu ni ukuvuga ngo n'umutima wawe. Hari igihe imitima yacu avamo ibintu byinshi tukubaha Imana tuyivanze n'ibintu byinshi mu mutima ariko nawe tubwira n'imitima yanyu yose. Ni ukuvuga ngo ibyumba by'imitima yacu byose byubaha Imana. Ibyo byumba by'imitima yacu bivuga iki? Biba bivuga mu buzima bwacu bwa buri munsi. Biba bivuga ibyo ukora kuva mu 24 kuko hari igihe abana b'Imana twibagirwa ko ishusho ry'Uwiteka riri kuri twe tukibaza ko Imana imeze nk'umwana w'umuntu. Kuko nshobora kuzana nkabeshya pasiteri, nshobora kuzana nk'ubwayi wagize gutya umwasenzi nawe ugiye gusengera iki twarabikoze
pota ntiwabikoze byarutwa no guceceka aho kugira ngo wandikweho urubanza kandi ucecetse ubwira Imana imbaraga zawe ukayisaba Imana imbaraga ikubwira ariko wivuga kuko icyo gihe wanditse icyaha cyo kubeshya mu gitabo icyo gihe biba ubikoreye iki ntacyo ni ukuvuga ngo dutinye Imana umuntu yo kuza kukubwira ngo iki ngo wemere icyo gihe utinya umuntu kuko ububeshye ikintu tugomba kumenya nk'abana b'abantu ni ukumenya ko ijisho ry'Imana riri kuri twe ni ukuvuga ngo mu itorero n'ahantu tuza guhura tugahimbaza Imana twese ariko 24 ijisho ry'Imana riri kuri twe 24 ijisho ry'Imana irareba ukuntu tuza mu nzu yayo tugira igitinyiro cy'Imana 24 dire no vendredi Imana iri kuri twe irareba uburyo njyaho natangira akazi natangiye kugira ubwoba wo kuza mu nzu y'Imana ntizi kuko iyo ndebye hari igihe ngera ku kazi 30 minutes ava 15 minutes ava none nkavuga se niba ngera kuri eglise 30 minutes ape akazi nagezeho 30 minutes ava nzaririmba ngo uwa mbere nzaba ndi kubeshya uko niko kudasenga Imana mu kuri no mu mwuka gusenga Imana mu kuri no mu mwuka si ukujya mu ndimi none umuntu asenze ukabona arahanuye siko gusenga Imana mu kuri no mu mwuka gusenga Imana mu kuri no mu mwuka ni igihe ibyo dukora ari byo tuvuga ari byo dukora kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo twibeshye iminwa yacu kenshi turibeshye tukabeshye Imana iminwa yacu ariko itureba ariko tukibuka ko igihe kimwe tuzagera imbere ya Yesu ijambo ryatubwira ngo yaje ameze nk'umwana w'intama ariko iki gihe kizagera ab'intare igihe kizagera ab'intare igihe tuzajya imbere ye ni ukuvuga ngo aya majambo turi gusoma turayazi ni ukuvuga ngo turayazi ku munwa hari igihe ndesha mu bavuga ni Imana ibi ni iki cyangwa se iri jambo ni ukuvuga ngo ndizikora ntabwo ndishyira mu bikorwa icyo gihe azaba ameze nk'intare ubwo tuzajya imbere ntabwo azakubaza verse turazizi nyinshi ariko ikintu ni kimwe hari ukuzimenya no kuzishyira mu bikorwa ntiyadusabye kuzimenya ahubwo dusabye kuzishyira mu bikorwa kuko tuziza ari nyinshi umuntu agasoma ijambo uti no rirandarizi ariko se niba urizi tega amatwi umva icyo Umwuka akubwira ubishyira mu bikorwa haba numva rero Imana ituhamagara ngo tugire igitinyiro cyayo cyane cyane twebwe abana b'Imana umuntu wo hanze ashobora kubikora ariko twebwe abana b'Imana bibabaza Imana iyo tuvuga ibintu atari byo dukora uyu munsi rero Imana ikaba tuvuga ngo mwibuke igitinyiro cyane ni ukuvuga ngo n'ibitwikije ni urukundo dukunda iradukunda cyane icyo ishaka nuko tuzabana nayo mu bwami bwayo nkaba mbona mu gitinyiro cy'Imana ushobora kuvuga uti se igitinyiro cy'Imana ni ukuyibona nkumva mfite ubwoba oya Imana ni urukundo Imana ni umubyeyi harimo mu gitinyiro cy'Imana nabonyemo ibice nka bitatu bivuga ngo ni ukuyubaha ni ukuyumvira kandi ukamenya ibyo Imana yagukoreye kuko kenshi hari igihe dushima Imana ariko twagera mu rugendo ntitwibuke ibyo yadukoreye icyo gihe rero ni ukuvuga ngo ntuba uyubashye ngo wubahe ibyo yagukoreye kandi ntabwo uyitinya aho dusomye muri Samweli 15 muri 15:22-26 haravuga ngo Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byotwa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye erega kumvira Uwiteka erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda ukaruta ibinure by'amasekurume y'intama kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yanze ko uba ku ngoma Sawuli abwira Samweli ati naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe kuko natinye abantu nkabumvira noneho ndakwinginze mbabarira icyaha cyanjye kandi uhindukirane nanjye kugira ngo senge Uwiteka amen ahantu tubonye ko Sawuli yumviye abantu kuruta Imana ni ukuvuga ngo hari amategeko Imana yari yamuhaye ariko yumvira abantu ni ukuvuga ngo muri uru rugendo nk'abana b'Imana duhura n'ibintu byinshi kuko tuba dufite ubuturwanya Satani araturwanya mu buryarya tudasobanukiwe
kandi hari ijambo ry'Imana tubwira ngo rivuga ku bakozi b'ibinyoma naho bijyanye no kumvira abantu. Reka amasome vuba mu gutegeka kwa kabiri ni Deuteronome, gutegeka kwa kabiri 13 kabiri kugera kuri 5 haravuga ngo muri mwe nihaboneka umuhanuzi cyangwa umurozi akakubwira ikimenyetso cyangwa igitangaza, icyo kimenyetso cyangwa icyo gitangaza kigasohora, icyo yakubwiye agira ati duhindukirire izindi mana izo utigeze kumenya tuzikorere. Ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa y'uwo murozi, kuko Uwiteka Imana yanyu izabibagerageza ngo imenye yuko mukundisha Uwiteka imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose, ngo ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu, muyubahe, mwitondere amategeko yayo, muyumvire, muyikorere, muyifatanyeho akaramata. Amen. Ibyo bitwereka ko muri uru rugendo duhura n'ibintu byinshi cyane. Hari igihe udushiduka twumvira Imana n'umutima, kandi kenshi Satani nawe afite uburyo ari gukoresha cyane. Umuntu akaba yakubwira ikintu umva n'umukozi w'Imana, urabona ko Imana nawe yarabihoreye ngo irebe kuntu ubaha Imana. Bivuga ngo nk'abana b'Imana dusabwa gusoma ijambo ry'Imana cyane kugira ngo dusobanukirwe ubushake bw'Imana. Kuko umuntu ashobora kuza ari umukozi w'Imana ari hejuru cyane, ari kuri ya titire yitwa ko ari intumwa y'Imana, akakubwira ati no, aturabizi, ati ndashaka gukora iki n'iki, ukubaha ufite ukagenda ugakora. No nta kibazo wari kubikora gute, no ntugire ikibazo, ibyo ntacyo bitwaye, rega ni ibintu byumvikana. Ariko mbere yo gukora ikintu icyo ari cyo cyose, ujye wibaza inshuro ebyiri uvuga uti ese ibyo ngiye gukora birashimisha Imana cyangwa birashimisha umwana w'umuntu? Ese ibyo ngiye gukora nuko niyo umuntu, ese nukuvuga ngo uhitamo urahesha Imana icyubahiro cyangwa uratinya umwana w'umuntu? Hakaba n'igihe umuntu abikora inconsciemment atasobanukiwe akibaza gukora ubushake bw'Imana. Ariko niyo mpamvu Imana idusaba ngo dusome ijambo, kuko muri iyi minsi duhura n'ibintu byinshi, duhura n'amajambo menshi, duhura n'abantu benshi. Ariko iyo wegereye Imana, iyo uyubaha, ni ukuvuga ngo hari ibintu bitajya bitandukana. Ni ukuvuga ngo iyo wubaha Imana ukayitinya ugakurikiza ijambo ryayo, ni ukuvuga ngo Mwuka wawe wera aba ari muri wowe. Icyo gihe rero bigenze gutyo, Mwuka wera arakubwira ati hoya, ntabwo wagakwiye gukora iki. Ni ukuvuga ngo dusome ijambo. Ni ukuvuga ngo agakiza turabizi twese ko ari personnel, buri wese ashaka Imana. No yishake, niduhura n'abandi bari uhura ngo tugire, ariko yishake ku giti cyawe, ko igihe tuzagera imbere y'Imana ni ku giti cyawe. Ibi ndi kubisoma nabonyemo kuntu muri urugendo tuzahura n'abantu bitwa ko ari abakozi b'Imana, tugora n'abantu ariko bakatuyobya. Ariko se wowe niki ijambo ry'Imana rikubwira? Tinya Imana ku giti cyawe. Aha ndi kuhasoma gutinya Imana ku giti cyayo, nabonyemo ibintu byinshi. Nabonyemo abantu tugendana mu rugendo rutujyana mu ijuru, harimo abakozi b'Imana. Somamo ko harimo na amakupe nk'ato, somamo abana bacu. Ni ukuvuga ngo umugore akwiye kubaha umugabo, umugabo akubaha umugore, ariko hejuru ya byose hari Imana. Ntihagire na rimwe umugore wawe cyangwa umugabo wawe akubuza ikintu gituma wubaha Imana. Muri byose tumenye ubwenge. Ntuzavuge ngo ntawe uzajya imbere Imana ngo uvuge ngo yanagikoze, urabizi ngo kubera ko umugabo yangiye yambwiye gutyo, kubera ko umugabo yangiye yakoze gutya. Hoya, ni ukuvuga ngo c'est personnel. Kandi kubaha Imana nibyo bituviramo iki? Umugisha. Igihe uzayubaha kumukurutisha, nawe izamuhindukira ayubahe, hanyuma musange muhuriye ahantu hamwe. Ni ukuvuga ngo buri wese ku giti cye, ko nugera imbere y'Imana ntabwo izakoza ngo wese wakoze iki. Oya, kubera umugabo wampaye byagenze gutya, kandi wambwiye ko ngomba kumvira umugabo wanjye, kwigisha bugufi nibyo. Ariko hejuru ya byose niki ijambo ryanjye ryakubwiraga. Ni ukuvuga ngo Imana ikomera ku ijambo ryayo, tumenye ngo ijambo ryayo nicyo yakubwiraga. Ahantu ndi kuhasomamo natekereje ku kintu cyitwa dîme et offrande. Ni ukuvuga ngo hateye ibintu muri ino minsi bivuga ngo mwitanga dîme, mwitanga offrande, dore abakozi b'Imana bari muri rixe, nibyo bakoresha, nibyo bibatunze. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nzakwita umujura. Ngo aravuga ngo igituma ngo nitwa umujura ni iki? Ngo kuwanyima icya 10 n'amaturo kandi ari ibyanyu. Ni ukuvuga ngo
nta kintu na kimwe se personnel kikubuza gutanga icya 10 n'amaturo muzimana kuko ni itegeko ry'Imana. Ikimana izakubaza ntabwo uzagenda uvuga ngo sinatanze ngo kubera ko yakoresheje uburyo mu itorero, ahubwo izakubaza nuvuga ngo buri muntu wese mu itorero afite uruhare rwe, buri wese ashinzwe gutanga iki cya 10 n'amaturo. Ibyo bikoreshwa si bikureba, buri wese azabazwa iki. Uzajya imbere Imana ikubwira iti ntabwo winjira, kubera iki ntinjira Mana? Kuko utatanze icya 10 ni icyaha. Amaturo urayatanga ugatanga ko ushoboye ku cya 10 nite, no kuvuga ngo hari ibintu tutaye dusobanukirwa kenshi nk'abana b'Imana, twumva abantu bakatubera. No kuvuga ngo iki twusambanye, ushobora gusambana ugasanga nawe udatanga icya 10 muri kimwe, mukazaguma hanze kimwe. Warakoreye Imana uko ushoboye kose, ariko icyo kintu kutagikoze ukabinyuma. Ntuzige mu bwami bw'ijuru. Uko no kuvuga ngo ari uwatoboye inzu yitwa umujura, ari uwagiye muri magaze akiba yitwa umujura, ari umukristo w'Imana ukoreye Imana mu rusengero udatanga icya 10 yitwa umujura. Mufite titre ni hano kubaha. Bivuga ngo nujya imbere y'Imana uzabazwa ibyawe, ntabwo uzavuga ngo sinatanze kubera uwo nawe azabazwa icyo yakoresheje, ariko uzabazwa waratanze. Ikimana izashaka ni kimwe, yego naratanze, hit waratanze sinatanze, subirayo. No kuvuga ngo ijambo ry'Imana tugomba kumvira dufunze amaso ni ijambo ry'Imana. Ikintu tugomba gutekerezaho rimwe kabiri gatatu ni ijambo umwana w'umuntu atubwiye. Ariko ikimana yavuze, Satani yo kuza ngo dushuke atujyane hirya no hino. Dushaka Imana ku giti cyawe, umva iki ijambo ry'Imana ikubwira, kudasobanukiwe umva icyo abakozi Imana akubwira. Niwumva Mwuka Wera muri wowe arwana yisaba uti nyereka inzira Mana mbwira. Imana iradukunda, izatwereka inzira tuvuye kunyuramo. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Rero nkaba numvaga mbabwira ngo tugire igitinyiro, twubaha Imana, tuyishake amanywa n'ijoro, tumenye ko ijoro ryo riri kuri twe 24/24. Imana irareba. Hari umukozi w'Imana mperutse kumva avuga ngo Imana yamutumye ngo numva aho hantu, numva nanjye amozo harambabaza kugenda ubabwire ngo kubera iki ngo bamenye amasaha yo gutaha batamenya amasaha yo kwinjira. Nukuvuga ngo mbega hari igihe turibwa no gusohoka tuva muri presence y'Imana, ariko ntituribwe twinjira muri presence y'Imana. Nukuvuga ngo turaririmba ngo Mana turagukunda, Mana turagushaka, ariko turindya imbere y'Imana. Kubera iki? None se niba dukunda Imana, kuki tutirikira kwinjira muri presence yayo, ahubwo tukirukira gusohoka muri presence yayo? Nukuvuga ngo Imana uyu munsi kabitubwira ngo iradukunda, nitumenye ubwenge, nituyitinye, tumenye ngo ibyo dutekereza, ibyo dukora mu nzu zacu, ibyo dukora mu ngo, ibyo dukora mu kazi, uko tuvugisha abantu, uko tureba abantu, ibyo dukora byose wakeka wacimazi byose n'ibya. No kuvuga ngo Imana iravuga ngo ni kwitinya Imana. Ntushobora kwitinya utayuba, ntushobora kuba utayikunda. No kuvuga ngo ni ibintu bijyanana. Kandi ikindi kintu nabonye nuko abantu b'Imana twibagiwe, nukuvuga ngo twibagiwe intego yazanye Yesu Kristo hano, kandi turabana y'Imana dusenga. Twibagiwe intego y'umwami wacu Yesu n'iki, ngo yaraje kugira ngo tubone ubugingo uhoraho. Kenshi twinjira mu murimo w'Imana dushaka kwikorera kurusha kuyubaha. Kenshi twiruka mu nzu y'Imana dushaka guhabwa impano, kuvuga mu ndimi. Bituma iki kuzavuga mu ndimi tutubaha Imana. Yesu Kristo yaravuze ngo bazanze imbere mbabwire ngo wahanuye mu izina ryanjye, navuze indimi, nakisha abarwaye mu ndimi mu izina ryanjye, ati mugende mwanirya mwe ko ntigeze mbamenya. Kubera iki? Kuko twashatse ibindi mbere yo gushaka Imana. Nukuvuga ngo gukunda Imana no kuyubaha no kugendera mu kuri nibyo bya bihembi iduha mu nzira, ikaduha za mpano. Mwuka Wera akamanuka muri tukaduha za mpano, tukamenya kuyikorera. Ariko ishingiro rya byose ni ikintu kimwe, nuko izina ryacu ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Byaba bimariye iki se guhanura? Byaba bimariye iki kugira imitungo n'imitungo hano ku isi? Byaba bimariye iki? Icyo mbona nuko waba umumiliyarderi hano ku isi, waba ukora ibitangaza hano ku isi, waba uzura abapfuye, ariko ijambo rya ritaye mu gitabo cy'ubugingo uba wararuhiye ubusa. Mbibona nk'uko birutwa n'umuntu utarabaye kuri ino si, birutwa n'umuntu utarigeze avuka, utazabona ubwiza bw'Imana.
bibabaje kurushaho twe twaje muri presence y'Imana tukayisohokamo. Birababaje kubona umuntu yaravutse ariko ntabona ubwiza bw'Imana. Birababaje kuba Yesu Kristo yaratanze amaraso ye ntitubone ubwiza bw'Imana. Birababaje ko Imana yatanze umwana w'ikinege. Ijambo rya muri Zaburi ratubwira ngo yari ubwiza bwe, ngo yari umunezero wayo, kandi niyo jambo ryayo ngo ariko byose yarabitanze. Yiyambura icyubahiro cye araza kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Ariko dukereza ubwiza bw'Imana, ariko dukereza ubuntu bw'Imana, dukereza icyubahiro cy'Imana, tukibagirwa ko yaje ngo tubone ubugingo. Ntabwo yaje ngo tubabakire. Ijambo ry'Imana tubwira ngo mushake ubwami bwanjye ngo ibindi bizabakurikira. Ntabwo yavuze ngo mushake ibakurikira mu n'ubwami, kuko ibintu turi kubikora muri inverse, ibintu turi kubikora mu buryo butari bwo. Satani adufunga amaso akatwereka ibidakwiye, ariko mu ijuru ni heza kuruta ibyo tubona. Nta naho bihurisha muri ry'Imana tubwira ngo iby'amaso atigeze kubona n'iby'amatwi atigeze kumva ngo ibyo nibyo tuzabona. Ariko Satani aradushukisha umwanda. Nukuvuga ngo tubibonye mu buryo bw'umwuka tubona ko ari umwanda, ariko ababizi nabamaze kuva muri buno bugingo nababonye ko ibyo nakamaro kandi badashobora kugaruka. Ariko twe turacyafite ubwo buntu bwo kongera kugirirwa imbabazi. Nukuvuga ngo Yesu ari kurugera komanga akubwira ngo garuka ndahari. Yesu ari akubwira ati va mu bidafite umumaro ushake. Imana yaturemeye, ntiyaturemeye kuza gukora ibi byose, ntiyaturemeye kuza guta umwanya hano. Imana irashaka ko tuyubaha tukayubahisha. Hari ijambo hano muri Bible rivuga ngo dushakashake ibyo umwami akunda. Ese ibyo dukora ni ibyo umwami akunda? Dimate jusqu'au soir ni ibyo umwami akunda? Ese twubahisha izina ry'Imana aho tunyura, cyangwa dutuma n'utarakizwa atazakizwa avuga ati uriya yita umukristo kujya kora? Mureke twubaha Imana, tuyishake mu kuri no mu mwuka, tuyubahe kandi tuyubahisha, kuko igihembo cya byose n'ubugingo buhoraho. Nta gihembo gihari kiruta ubugingo buhoraho, ntacyo. Hari bikunda kuvuga ngo icyo gihe ngo tuzasanga ngo twararuhijwe ngo n'akamanyu k'umutsima, kandi utagisubiye inyuma. Dusanze yicaye kuri ya ntebe ameze nk'intare. Imbabazi z'Imana zirahari, ariko hari igihe zizagira zigahagarara. Ubwo izaza ari umucamanza aze gucira ab'isi imanza. Ubwo izaza ukavuga uti Imana, ariko twibagirwa cyane, tukibagirwa ko ari imyaka tuzahamara, ariko tukibagirwa ubugingo buhoraho. Tujya tugira iby'amasiranse tukavuga ngo ni habiki ngo bizagende. None se ni hasiranse y'ubugingo ko nta kiruta ubugingo bwacu, ko tuzabaho iteka ryo, n'ahantu tuzabaho iteka ryose. Nukuvuga ngo uwo kintu ni kimwe, urahitamo umuvumo cyangwa urahitamo umugisha. Nukuvuga ngo mu ijuru ni umugisha, nukuvuga ngo tuzabaho umunezero iryo jambo iteka ryose. Hari no kuba mu muriro iteka ryose. Nukuvuga ngo hari ibintu tugomba gusobanukirwa, kandi tukamenya ko ibyo atari iby'Imana ishaka. Imana yadukunda, Imana ashaka ko tubana nayo. Rero ijambo ry'umusaka avuga ngo tugire igitinyiro cy'Imana kuruta byose. Amen. Dusomye muri Marashi dusomye muri Maraki 3:16 kugera kuri 20. Haravuga ngo maze ngo abubaha Uwiteka baraganiraga, ngo Uwiteka agatega amatwi akumva. Ngo nuko igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso rw'abubaha Uwiteka bakita ku izina rye. Ngo Uwiteka nyiringabo baravuga ati bazaba banjye umunsi nzakoreraho bazaba amatungo yanjye bwite. Nzabababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera. Ubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha, abakorera Imana n'abatayikorera. Ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, ngo abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika abashira. Niko Uwiteka nyiringabo avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami, ngo ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro. Amen.
Amen. murumva ibyo bubaha Uwiteka ko bizagenda n'ibyo batubaha Uwiteka. Ni ukuvuga ngo iyo twicaye nk'abana b'Imana tuganira, ni ukuvuga ngo hari igitabo kirabumbura. Ni ukuvuga ngo tugomba kumenya ko igihe icyo ari cyo cyose twicaye tuganira, igihe turi nko muri serire, igihe turi kuganira ijambo ry'Imana, igihe turi ku kazi n'abakorege tuvuga ijambo ry'Imana, uvuga ngo hari igitabo kibumburwa. Ni ukuvuga ngo niba igitabo kibumburwa kikandikwa, hari ubateze ugutwi, hari ubareba, kandi n'abareba iminwa n'ibivuga gusa, abareba no mu mitima. Ni ukuvuga ngo icyo gitabo kibumburwa kirandikwa, ariko si byandikwa mu gitabo kibumbuwe. Ni ukuvuga ngo tugomba gusobanukirwa yuko udashobora kwandikwa mu gitabo. Muri iki gitabo bavuga ngo igitabo cy'urwibutso, ntushobora ko ibintu byawe byandikwa mu gitabo cy'urwibutso cyangwa imirimo wakoze yandikwa utari mu gitabo cy'ubugingo. C'est impossible. Niyo mpamvu rero iyo uje ugashaka gukorera Imana igitabo mu izina rye mu gitabo cy'ubugingo, n'ibyo ukoze ni impfabusa, ntibifite aho byandikwa. Niyo wateguye bakumvuze neza, ni ukuvuga ngo bashaka kucyandika bareba ati uyu muntu ntabwo tumuzi, ntihagire aho byandika. Ariko iyo twubaha Uwiteka, iyo tumunezeza, ni ukuvuga ngo kirabumburwa bikandikwa. Kandi Uwiteka kubera kunezererwa n'ibyo bintu, iyo harabutse iki ugakora ikidakwiye, imbabazi ze zihutira kukuzaho. Kuko natubwiye ati nzabababarira, ngo mbabare nk'uko umubyeyi ababarira umwana we. Rero nta cyiza nko kubaha Uwiteka, nta cyiza kandi iyo bavuga ngo kumuha no kumutinya, ikintu cyo tugomba gusubinya ni ukureka icyaha n'igisana, ni ukutaba mu byaha, ni ukwirinda. Niyo Imana itubwira iti ntukore iki, ntibivuga ko bidashoboka, ni ukuvuga ngo birashoboka. Ahubwo ariko nubwo bikuye muri ino si turi mu ntambara, dusaba imbaraga z'Imana zikaza zikatubaho. Nimureke twubaha Uwiteka, nimureke tumushake, kandi twabonye igihembo cyayo ko ari kimwe, ari uko tuzaba mu bwami bwayo. Nta kindi gihembo. Kenshi twibagirwa icyazanye Yesu. Kenshi nibyo ibyo bavuga, yaraje ngo dukire indwara, yaraje ngo iby'umwanzi y'ibyo bigaruke, yaraje ngo tubone umugisha. Ariko iyo nama ikorwa, urufunguzo rwa byose rwari iki? Yaravuze ati genda ubacungure kugira ngo bazabone ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo ibyo byose byaje ari inyongera, ariko twibagirwa urwo rufunguzo, iyo ntego y'ubuzima yazanye Yesu Kristo, kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Mureke rero tuburwanye, kandi ntitwibagirwe ko dufite umufasha. Ni ukuvuga ngo ntituri twenyine, icyo Imana idusaba ni akantu gato. Buri munsi c'est possible. Gerageza, ni ukuvuga ngo dutangire tugerageza. Uvuga uti Imana, naringiye kuri uvuga uti ntabwo nyikora. Uko ubikora, uko utera intambwe, niko Mwuka Wera aza gusatira. Uko utera intambwe, niko imbaraga z'Imana zikuzaho. Niko ejo wumva wakoze ikintu utabishoboye, niko wa Mwuka Wera akaza agatura muri wowe akakugira inama. Ni ukuvuga ngo birashoboka. Ni ukuvuga ngo ntituri twenyine, ni ukuvuga ngo turi kumwe n'izo mbaraga. Ni ukuvuga ngo urukundo rw'Imana, ni ukuvuga ngo Yesu ari kumwe natwe. Kandi aho Yesu ari Imana ibihari, aho Imana iri Mwuka Wera, parce que n'inséparable. Mureke rero tubikore. Ni ukuvuga ngo n'Imana itubwiye ikintu, ntabwo Imana yatumwanya itubwira ikintu ko kidashoboka. Nuko izi ko gishoboka, kandi nuko izi ko iri kumwe natwe, kandi nuko idukunda, nuko ishaka tuzabana nayo iteka ryose. Uyu munsi wumva twatekereza ngo intego y'ubuzima bwanjye ni iyihe? Kuri ino si intego y'ubuzima bwanjye ni iyihe mbere y'ubundi bwose? Ese indoto yawe ni iyihe muri ubu buzima nk'umwana w'Imana? Byaba bibaje ko indoto yawe yaba ari ukubona imodoka nziza, byababaje ko indoto yawe yaba ari ukuba muri shato, byaba bibaje ko indoto yawe yaba ari kugira luxe ya hano ku isi kandi uzagenda ukabisiga. Byaba bibabaje. Ni ukuvuga ngo nta bwenge twaba tunafite. Byaba bibabaje indoto yawe atari kuzabona ubwiza bw'Imana. Byaba bibabaje indoto yawe iyo bavuga ngo mu ijuru ngo umucyo waho ngo ni Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo byaba bibabaje tutabonye ibyo bintu nk'abana b'Imana. Byaba bibabaje atari iyo ndoto yacu, atari ukubona ubwiza bw'Imana.
kandi ikindi kintu hano ku isi tugihari byaba bibabaje ko dushikarira tunezeza umutima w'Imana. Mureke tunezeze umutima w'Imana, mureke tunezeze Satani ababaza. Ni iki kiruta kubabaza Satani? Mureke tumunezeze. Handi Uwiteka yavuze ati ngo Satani atembera ngo aramubwira ngo ese wabonye umukozi wanjye Yobu? Kuki tw'Imana itatwirata? Yobu yari yambaye umubiri nkatwe ariko yahisemo. Nukuvuga ngo nuguhitamo, yahisemo. Nukuvuga ngo kugira ngo tugire ubuzima budafite guhitamo nicyo kibazo tugira. Mureke duhitemo. Nukuvuga ngo iyo uvuze uti mbisemo Mana irabyumva. Bisemo. Iyo uvuze uti mbisemo Mana irabyumva, ikakohereza n'umwuka rero kugushoboza. Duhitemo kubaha Imana, tuyihitemo kuyirutisha ibindi, tuyirutisha abantu, tuyirutisha ibintu. Uwo muntu ushaka kurutisha Imana yaremwe nayo ngo ejo bundi arapfa kwibagirana, ejo bundi nawe urapfa kwibagirwa. Ariko ngo nituva muri uru rupfu, ngo nitugendana nyuma tuzamusanga. Nukuvuga ngo ari kumwe natwe muri ubuzima, na nyuma y'ubuzima azaba ari kumwe natwe. Ni uzatwambutsa Yesu. Mureke tumurutishe, mureke tumushake, mureke tumwubahe. No, tube reconnaissant y'ibyo yadukoreye, tube reconnaissant vraiment y'ibyo yadukoreye. Kuko kuvuga ngo Mana ndagusaba iki yamara kukigukira ukagenda. Hari ijambo ry'Imana ryo mu Kinyarwanda rivuga ngo ingayi. Sinzi uko narisobanura. No kuvuga ngo nuguha umuntu après na reconnaissance akagenda akazagaruka aje kugusaba, akagenda akazagaruka aje kugusaba. Ariko tugomba gureconnaissance d'abord ibyo yadukoreye, ubuntu bwayo, aho tugeze turi. Kuko kenshi tureba cyane ibyo tudafite ntiturebe ibyo dufite. Muri duke dufite, muri byinshi dufite, tumenye kubaha Imana, dushake kwinezeza. Rero nk'itoro Glory Church umvaga twahaguruka buri wese akagira iyo ntego mu mutima we, buri wese akagira ubwo bushake bwo kuvuga iti Imana ndashaka kugira igitinyiro cyawe. Kandi umutima utinya Imana, Imana yawukunda, umutima yicisha bugufi imbere yayo, umutima uyishaka, umutima ushaka kwineza n'Imana ibona ufite ubwo bushake, ariko ukagira intege irazi ikagushoboza. Icyambere ni uguhitamo. Mureke duhitemo, mureke dushaka Imana kuruta byose, tuyineze kuruta byose. Nayo magambo nabaguye umunsi Imana y'icyubahiro. Uwiteka Mana ndagushimira urukundo rwawe n'ubuntu bwawe. Ndagushima ko unshoboje Uwiteka Mana, ni ku bwawe wenyine uhabwa icyubahiro. Nushimwe udushoboza Mana, turakwingize ngo udushoboze kugira igitinyiro cyawe muri byose Mwami Imana. Kuko hamwe nawe Yesu Kristo byose birashoboka, kuko n'uduha imbaraga n'udushoboza muri byose Mwami Imana. Ngwino umurikire itorero Mwami Imana, ngwino tugendeye mu buryo budasanzwe, ngwino duhe imitima mishyashya, ngwino duhe imitima imenekeye imbere yawe Uwiteka, ikubaha mu gato no mu kanini. Nushimwe kandi icyubahiro cyawe iteka ryose. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusabye twizeye.